Mu buzima wagira ngo umuntu rw'irushya. Urashaka ko nkwereka wa mukunzi wanjye? Mbese tuvuye hariya mu rugo umbwira ko ugiye kunyereka si umukunzi wawe? Oshita umukwereka, dore nguriye ubu. Akurate kaze ngurose. Uyu muhungu ni chéri wacu, ntabwo ari chéri wawe. Oya, ntaho muzi pe. Aranyirengagiza. Iryo jambo waryumvishe ngo hoya ntawe umuzi tu. Waryumvishe? Aya man, biri seri, uyu ni chéri wanjye. Uriya mwana ni chéri wawe. Ni chéri wanjye, man. Nkibaza ukuntu we watetse umukobwa mwiza nk'uriya n'urwo rusura rwawe. Tuza, mbabarira, mbabarira bitave, mbabarira. Mva nyine, baziranyasha afite wakira. Natwe abana dukunda zirimo comedy. He shot you. Bite bro? Meze sawa, bro. Ngo twarashwanye buriya ra? Ntabwo twashwanye, man. None se man, aho ruguru mbona abatipe bahari? Ndababonye hariya ku gituti niho bicaye. Sha man, wabyora, ariko reka mbafitiye inkuru ishyushye, reka mbagere. Genda ubabaze. Mwana cyakora wari umeze ute se mwana? Narinda mwana. Ariko mwana, ubusigaye ubona ukuntu kwirirwa umuntu yibereye mu rugo biba ari byiza. Sha, ari byiza, ariko urebye niho haturuka ububwa pe bwo kudakora. Mbese ubaye imbwa ariko ukiberaho neza hari ribi. Ubaye imbwa ukabaho neza. Mbese ubona uri imbwa? Ryari imbwa zabayeho neza? Yego ndi imbwa, ariko muri iki gihe ndi guteganya kuba umugabo. Uzabaze, nta gihe na kimwe kizabaho niba uri imbwa uba uri imbwa, nta byumva. Hoya, ndi kukubwira hari igihe umuntu agera akakwitwa n'agashomeri ariko kagashira. Nibyo nshaka kukubwira, ntabwo nakubwiye ko Mbese njyewe ntabwo ndi kuvuga agashomeri, ndi kuvuga n'ubundi kuba uri imbwa. Urabizi uri. Imbwa ni wowe sha, ahubwo winuka ngo ndi imbwa kuko ndabizi ko nzaba umugabo. Ahubwo reka Ariko mana yanjye, ni ryari se wabonye imbwa ibaye umugabo? Iyo uri imbwa ni uri imbwa. Kanga unyita imbwa, wowe si uri umusega? Njye ndiwe ntabwo mbibura. None se njye wambura nawe ko nari imbwa, ukaba ushaka kunyemeza ko uri imbwa kandi wowe ubyemera. Nini amagambo nabi, njye ndi umusega, wowe uri imbwa, ikindi nicyo ushaka. Ahubwo bakamubwira ko buriya bona mu bubwa bwacu, mu busaza bwacu bizameze bite? Abo busaza bwacu tuzaba turi abasitari man. Tuzaba star. Byahatari man. Abasitari birirwa bicaye. Aba G. Bimeze Aba se muhanuka. Ngo bamwita Bitoveni. bite? Nturutse mu rugo. Ariko imena nicyo wakina. Byameze bite? Sha, byari bimeze neza. Aho urujama ndi wonyine ngero neriseseri. Uzi ko utari umwaka. Oya, ntagatera umwaka. Aya man ntabwo Ubwo reka neza. ngwe umutipe ntagatera umwaka, ahubwo Ahubwo se wagira ngo inkuru yiciye nshyashya iminsi uzi myinshi. noneho si wibuka cya cyana mbere nari mfite? Ariko icyo gihungu rero ni inkuru zacu ngo ziyibyara. Ubu iyo sura yawe niyo muntu wayemera cyangwa isura yawe. Aya man, isigaye Ariko ari cyana wakinuwe. Umva man, Kugira ngo anabyemere. nyibutsa ya ndirimbo yazo ngo n'urwo rusura usana. Ntagira yasohokera ko ntazo nzizi man. Tuvane iby'abahanzi, uzi icyo anasigaye mfite? Ariko se musa, tuvugishe ukuri. Reka naze nkubwire. Iyo sura yawe urayibona ukuntu wimereye. Siko? Urusura nk'urwa Bitoveni koko. Aya man, iyi sura yanjye nta nubwo ipfuka. Ipfuka. None se ngo kuko ngo umukobwa utetana waheye. Amufite hariya hirya wakira. Umva cyaka. Ngo umukobwa giteretana mumbarize. Ngiye kukubaza, uwo mukobwa utereta ninde, yitwa nde? Ni Angelique se? Cyangwa ni Nadine? Ni Angelique. Angelique. Ariko Imana Angelique sha. Imana yagenda ikabyara Ariko nari icyuki. ikarema abantu bakaba ibicucu. Tuza mwibaze. Urashize none. Kandi wasanga iwanyu barakubyaye bakakoma amashyi bakarya ubunyano ngo Aya babye man. umwana w'umuhungu. Aya njyewe ndabyibuka mvuka mama yari ari mu rugendo wa kera. Yari mu Kabisa rugendo. rwose, niyo mpamvu Ubwo nawe rero. niyo mpamvu nyina yahise amufata. Niyo mpamvu igihe bari mu rugendo yahise amufata abonye asa n'ingagi ahita agifata, ahita agita muri Nyungwe. Muri Nyungwe. Niyo mpamvu cyitwa Bitove. Ubu cyacitse Inyungwe, cyaje mu bantu cyanjye kwigisha ngo cyatari ngo cyatita abana beza. Umva se. Subira Inyungwe mwana, subira Inyungwe. Njye navutse mama ari kujya gusenga bari kunyita amasengesho. Ubwo se ko ari gutanga umubyizi wo kogosha ingagi, nawe wagiye bakakogosha? Bigeze uko, ahubwo mwebwe reka mbajyane muri kapani. Kapani y'ingagi se ko mbona usa nawe? Oya, ntabwo ari kapani y'ingagi, ahubwo reka mbahe akazi ko kogosha ingagi mu Ruhengeri. Kandi nawe wogoshwa? Oya. Ubwo tukajya gufata ikiraka cyo kogosha ingagi. Cyo kumwogosha. Oya, njye Ubwo ntabwo. bro, tuzakogosha n'uyu mwana mwanya. Oya, nta mwanya. Kubera muri Tujyana nkwereka cya cyana. Ariko mwana bica. Tujyane nkwereka cya cyana. Reka dutoze twumve, ino ngagi igiye kugusha ku ijambo nyamara nubwo turi kwipima. Nijya arabonye ingagi iteretse umuntu. Oya man, Iyi sura yawe. ariko namwe mutumva mugabanya akiryo aho ngaho mufite. Tugende. Reka man, turi ibyamamare, ntabwo tuzi. Reka twebwe urabizi nta Muri ibyamamare, ari diporo mufite, ari igiti wahanuraho mvoka muri ibi bice byahera. Igiti ntahanura mvuka, ahubwo si igiti ntahanura mvuka ni iki? Ushobora gusanga n'uwo mukobwa uvuga nka uyu Angelique. muti uyu muti. Kacaka, uyu mujama aradutera umwaka. Oya, muri kunyibagiza. Tugenda mbere ka cya cyane muri kwa Akundi bica mubembe. mukwa. Reka tureke kugipinga, reka tujyane ujye kureba icyo Uyu ari cyana. kuvuga ingingo nzima. Uyu ari Tujyane. Uyu ari Njye kuvuga ntabwo najyana n'ingagi, wewe nimujyane ubwo njyewe muzamuke. Ariko se ubwo wundi ushiye Yesu uramani? Wundi ushiye Yesu. Ikibazo karatemba itoto. Akumira n'umwate w'imana. Ndabona wa mujama yigire mu kazi. Tugende sha, tugende. Uramwizeye mukobwa? Genda mufite wakira. Kera gifite myaka. Yewe, njyewe, njyewe nanamukora ku bigweti. Tugende mwana. Mbwira umukobwa wawe ko nzi ko hari umuhungu, hari umurundi waje muri iki gihugu cyacu yitwa ngo iki? Bamwita Ragati, akunda gutwara abakobwa. Wasanga n'uwawe kandi ari we yamutwaye, kandi ukaba urimo ushaka kunjyanira ubuzi. Reka wanjye nakajya mvugana n'abarundi wase. Biri seriye. Gende mukwereke mani ugiye. Yesu! Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho. N'imiti ntibayifata. Umbwira ubusa ubuzima bugira ngo umuntu umbwira ubusa. Basi se urashaka ko nkwereka wa mukunzi wanjye? Mbese tuvuye hariya mu rugo umbwira ko ugiye kunyereka si umukunzi wawe? Oshita umukwereka dore nguriye ubundi. Tugende ukivugishe ntari. Tugende. Byadage mani ntabwo njya nisonde. Tugende ukivugishe. Njye ntabwo njya nisonde. Asa iyo sura yawe ko nyikivango ba muhungu. Ubu se urashidikanya ko naba nkukunda koko? Urashidikanya ko naba ntagukunda? Cyarankunda ndabizi pe. Cyaba se bari abantu nabonye kuva kare ari abashwana nabi. Yampaye nkaruza ndeko turashize. Rero hano uyu nguyu mukomere hano. Ese byari birimo? Mukomera we nari musuhuje. Amusore nibi byari birimo? Ibihe se ko musuhuje iki? Sheri wanjye n'uyu nguyu. Winde? Ubundi sheri. Nanamuhobera ureba se. Sheri wowe? Wowe. Muhobere turebe muhobere. Ahubwo si iki gihugu mare muhobere muhobere. Muhobere. Ibintu mwamwigize n'ibiki mani. Basi se ko nakagambane. Akurate kaze ngurase. Uyu muhungu ni sheri wacu ntabwo ari sheri wawe. Oya naho muzi pe. Iryo jambo waryumvishe ngo hoya naho muzi tu. Oya mani biri seri uyu ni sheri wanjye. Ni sheri wawe. Kwambaye n'inkweto ziteye kimwe none ntabwo babereye muri boti mwe muzi umuntu. Dore ko amatetero mwabandi mbabwiye. Dore uyu mutama ankuye mu rugo nanjye no kwirira ibiryo byanjye. Arambwira ngo agiye kunyeka sheri wiwe. None ko muri kumwe tuza we ni sheri wawe. Ni sheri wanjye. Baka nyine najya ashyiramo ibyanjye. Ngiye mukuye mu rugo nk'ubwatsi reka njye kukwereka sheri wanjye. Turahageze tumusanganye n'undi musore. Ariko Yesu twabwirwa niba ari sheri we wasanga ari na musaza. Uyu muhungu ni sheri wawe. Sheri we ngaho mujya. Wabyumvise? Uyu muhungu ni sheri wawe. Urabizi neza. Sheri wiwe. Uri gushaka iki ku mukobwa wandi? Mani je ntabwo yamuntwara ndeba. Murakoze cyane. Murakoze cyane ibindi nta kintu byinshi dushaka. Urumva? Je nakundi nyine mani. Bamujyanye se. Baramujyanye. Koko se baramujyanye? Isabiri seriye kiriya gihugu ariko nimba ari musaza we simbizi. Oya tuza hajya bavuze ngo iki ngo ni sheri. Uriya ni n'umutwaye. Uriya ni ngo ni sheri we ariko ntabwo. Hajya hari. Umuye mu rugo mbwira ngo nguriya ni iki cyawe? Uriya ni sheri wanjye, ni sheri wanjye ahubwo buriya sinzi ibintu yanyweye none. Uriya mwana ni sheri wawe? Ni sheri wanjye mani. Nkibaza ukuntu we watetse umukobwa mwiza nk'uriya n'urwo rusura rwawe. Tuza mbabarira bitove. Mbabarira. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho. Rera sabu like share na comment maze undemere.